z'Imana hano hanze ziruzuye, nizo ziri gukora. Imbaraga z'Imana nizo ziri gukiza abarwayi. Imbaraga z'Imana nizo ziri guhindura ubuzima bw'abakristo. Imbaraga z'Imana nizo ziri gukora ku bakristo. Ariko kubera ko tutakizera izo mbaraga, abantu bagira ngo ni imbaraga z'abakomeye. Aho washakiye hose byakwemera ukagira n'imbaraga zawe cyangwa n'abagushigikiye, ariko mu by'ukuri ni imbaraga z'Imana ziri mu kazi. Haleluya. Ariko ahangaha Kristo arababwira ngo icyo akora, muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumpamya. Ahangaha kugira ngo mutangire guhamya nuko mukeneye imbaraga, kandi izi mbaraga zizanwa n'umwuka. Haleluya, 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 haleluya. Izi mbaraga zizanwa n'umwuka, kandi ntushobora guhamya Kristo udafite imbaraga z'umwuka wera. Nicyo kibazo dufite muri ibi bihe, abakozi b'Imana badafite imbaraga z'umwuka wera ariko bashaka kuvuga Kristo. Nicyo gihe tugezemo, abahanuzi badafite imbaraga z'umwuka wera ariko bashaka kujya guhanura. Ibi biri kuzana ingaruka ku torero. Ariko mwene data nkurikiye, ndagira ngo ubwire ko ibanga ni mwuka wera, imbaraga z'umwuka wera. Haleluya, haleluya, imbaraga z'umwuka wera. Icyambere nababwira bamwe badukurikiye wenda badasobanukiwe umwuka wera mvuga, mwuka wera ni Imana. Imana mu butatu, hari Imana Data, hari Kristo, hari mwuka wera. Kristo ubwo yari mwisi yakoze ministeri, abana n'intumwa, aragenda akora imirimo, akiza abarwayi, ahindura ubuzima bw'abantu. Ariko aza kugera igihe arangije misi agomba kujya mu ijuru, abona atadusiga twenyine, kuko yari azi ko adusize mu isi y'umubi, yari abizi ko adusize mu isi y'intambara. Yagombaga kudusigira umufasha ariwe mwuka wera. Ahangaha rero ahereza intumwa amabwiriza, yarababwiye ngo nzabohereza mwuka wera. Uwo mwuka wera niwe uzabafasha, uwo mwuka wera niwe muhamya, uwo mwuka wera niwe uzabayobora mu byo muzakora byose. Haleluya, haleluya. Ikibazo rero dufite muri ibi bihe ni abantu bafite ishyaka ryinshi ariko badafite mwuka wera. Bafite ishyaka rwose, uzasanga buriye za Kanyarira, usange buriye imisozi za Shiro n'ahandi, ariko badafite umwuka w'Imana. Abo nibo bahinduka bateka mutwe, kuko iyo udafite umwuka w'Imana uhinduka umuteka mutwe. Haleluya, haleluya. Nigeze nzamuka ku musozi ngiye gusenga, nasabaga Imana ubutabazi, njya ku musozi bita Banguka ngo utabare. Amen. Bageze mahurira n'umuhanuzi, umuhanuzi arambwira ngo umva musore, umva ko Imana ivuganye nawe. Imana iravuze ngo wari ugiye gucika amaguru ngo ariko bivuyeho. Amen. Ambwira ubuhanuzi bwinshi, arangije amakanya ngo mbwirize. Ndamubwira ngo ubuhanuzi bwose wavuze nabwumvishe, ariko ubwo buhanuzi si ubwanjye, si ubwanjye, si ubwanjye. Ndamubwira ngo njyewe nahamagawe gukorera Imana. Ese umuntu wahamagawe gukorera Imana, umuntu wahamagariwe gukorera Imana, Imana yakwemera ko ayikorera ari ikimuga? Ndavuga ngo ubwo buhanuzi si ubwanjye. Uwo mugabo Imana impa amakuru, irambwira uyu mugabo ni umutekamutwe. Ndangije ndamwigisha, ndamubwira ngo ushobora kuba uri umuhanuzi ariko ukeneye kwiga byinshi. Hari abahanuzi bakuru, ugomba gukura nawe ukamenya ibyo uvuga n'ibyo ubwira abantu, kuko ubuhanuzi yari yavuze ni bwinshi kandi nta buhanuzi bwiza bwari. Kandi ibihe turimo ntabwo ari ibihe Imana ije gutera abantu ubwoba, ahubwo ni ibihe Imana ije gutanga ihumure, ni ibihe Imana ije kugaragaza imbaraga zayo, ni ibihe Imana ije kubaka, ni ibihe Imana ije kuzamura, ni ibihe Imana ije guhindura, ni ibihe Imana ije kubaka. Haleluya. Uwo muhanuzi bukembona arampamagaye, sinzi naho yakuye nimero yanjye, arambwira ngo mwene data ndifuza kunsengera by'umwihariko. Ndavuga bimeze bite? Arambwira ngo ubukene butumye duhinduka abahanuzi b'abateka mutwe. Ubukene butumye duhinduka abahanuzi b'abateka mutwe. Bene data, aha hanze hari abahanuzi badafite umwuka w'Imana, nibo bari kwangisha abantu agakiza. Baravuga ibintu ugasanga abantu bari mu bwoba, babayeho ubuzima bw'ubwoba. Oya bene data, reka tubwire abantu inkuru zihumure, reka tubwire abantu inkuru zivuye ku Mana. Haleluya. Iki nta kindi kibitera, ni ukuba umuvuga butumwa udafite mwuka w'Imana. Ariko ijambo ry'Imana hano riravuga ngo
mutegereze mbanze mbahereze umwuka wera, kuko nimara kubaha umwuka wera nibwo muzamenya icyo mukwiye gukora. Haleluya, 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 haleluya. Ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu n'i Yudaya yose. Amen. Ngo icyakora muzaba abagabo bo kumpamya. Mwuka wera bivuga ngo guhamya biza nyuma y'uko wakira mwuka wera. Iyo utarakira mwuka wera ntabwo wemerewe kugira inshingano ukora zijyanye no kugabura, zijyanye no guhamya, kuko hano hanze hari abantu bazagucalenjinga, bakakubwira, bakakubaza ibihamya by'ukwemera kwawe. Iyo udafite mwuka wera ntabwo washobora kubihamya. Ibi byabaye kuri Petero. Petero yakundaga Yesu, agenda n'imbugita, azi ngo hazagira ukora ku mwami wanjye mwereke. Niko yatekerezaga, ariko ntiyarazi ko izi ntambara zari intambara zikeneye mwuka wera. Amen. Abantu baje gufata Yesu, Petero akuraho imbugita, asimbukira uwa mbere amuca ugutwi, bakubabwira ngo hagira uwibesha agakora ku mwami wanjye. Bene data, reka nkubwire, iyo utarabona mwuka wera hari intambara udashobora kurwana, kuko uzazirwana kibiri, uzazirwana nk'umunyamubiri. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Nkomeje guha ikaze abadukurikiye, basaba no gukora subscribe kuri ATV channel, kuko iri kutubera umugisha muri ibi bihe. Amen. Petero, umugabo wahamagawe n'Imana, Imana ikamubwira ngo nkurikira nzakugira umurobyi. Undi munsi afite imbugita, yagendaga yatebereje nk'imbugita ngo hagire ukora ku mwami wanjye. Ariko Yesu abizi neza yuko nuko atarakira umwuka wera, umunsi yakiriye umwuka wera izo mbugita azazirambika, atangira arwane nk'umunyamwuka. Haleluya, haleluya, haleluya. Ariko Yesu kuko yarazi iki kibazo, yarazi ko hari abantu mu ntumwa ze badafite mwuka wera, arababwira ngo mubanze mutegereze, mbanze mbohereze umufasha, ari we mwuka wera. Haleluya, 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 haleluya. Tegereza, mbanze mbahereze mwuka wera. Abakozi b'Imana bananiwe kwihangana ngo bahabwe mwuka wera, nibo bari guteza ibibazo mu murimo, nibo bari guteza intambara mu murimo. Ariko ndakubwira ngo tegereza, mwuka wera nakumanukira utangire inshinga. Haleluya, haleluya, haleluya. Reka twongere dusome ibyakozwe n'intumwa 2, mpereye ku murongo wa mbere. Ngo umunsi wa Pentekote usohoye, ngo bose bari hamwe mu mwanya umwe, ngo bahuje umutima, nuko umuriri ubatungura uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaga uhuha cyane, ukwira inzu bari bicayemo. Ngo haboneka indimi zigabanije zisa n'umuriro, ururimi rujya ku muntu wese wo muri bo. Ngo bose buzuzwa umwuka wera, ngo batangira kuvuga izindi ndimi nk'uko umwuka yabahaye kuzivuga. Haleluya, amen. Uyu mugabo Petero ufite ishyaka, ufite n'intwaro, wibitsaho imbugita, umunsi umwe mwuka wera arabuzura. Bivuga ngo kuva Yesu yagenda kugera ku munsi wa Pentekote bari batarakira umwuka wera, ariko Yesu yarabahaye instruction, ababwira ngo ntimuzakora ikosa ryo kujya gukora umurimo mutarakira mwuka wera. Uyu mugabo Petero rero ubwo yari kumwe na Yesu, baraje bafata Yesu baramujyana. Bamaze kujyana Yesu, Petero wari ufite imbugita aratoroka aragenda, ariko akurikiranira hafi Yesu nk'umuntu wamukunda. Amen, amen. Ariko abaja baramureba, baramubwira wa mugabo we urasa nka Kristo. Aravuga ngo reka uwo mugabo sinigeze kumumenya. Arangije ageze imbere ahura n'undi muja, aramubwira ngo nyamara n'uburyo uvugamo uravuga nka Kristo. Ati reka ntago ngewe uwo Kristo muzi. Agera kuwa gatatu nawe avuga gutya n'uburyo uvugamo, kuko abantu bahuye na Yesu n'uburyo bavuga murabumva. Haleluya. Arangije
inkoko irabika yibuka ibintu Yesu yamubwiye, ngo inkoko itarabika urabunyihakanye gatatu. Bene data, iyo tutarakira mwuka wera twihakana umwami w'icyubahiro, iyo tutarakira mwuka wera twihakana Kristo watubambiwe, iyo tutarakira mwuka wera dukora ibintu mu kajagari, iyo tutarakira mwuka wera tugira akajagari muri twe, ndetse tukazana n'akajagari mu nzu y'Imana. Haleluya, haleluya. Ariko umugabo wari uri kwihakana Yesu gatoya, mwuka wera amaze kumumanukira, ngo ahagarara imbere y'abantu 3,000 arababwira Yesu ngo barakizwa. Imbaraga z'umwuka wera, muzakira imbaraga mwuka wera nabamanukira, muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu ni Yudaya ni Samariya. Haleluya, haleluya, haleluya. Bene data, ndavugana n'umuntu umaze igihe yibaza aho bipfira, ntaho nuko utarakira mwuka wera. Ariko mwuka wera, Uwiteka agiye gutanga mwuka wera ku bantu bankurikiye, Uwiteka agiye gutanga mwuka wera ku bantu bazankurikira, Uwiteka agiye gutanga mwuka wera ku gihugu, Uwiteka agiye gutanga mwuka wera kuri Afrika, Uwiteka agiye gutanga mwuka wera, kuko impamvu byatunaniye, impamvu byaducanze, twari tutarakira mwuka wera. Haleluya, haleluya, haleluya. Impamvu byanze, impamvu twagerageje bikanga, impamvu twashizemo imbaraga zacu bikanga, nta yindi nuko twari tudafite mwuka wera. Haleluya. Mwuka wera ni umufasha, ni udufasha muri byose. Bene data, abantu bafite ubwenge, bafite imbaraga z'amafaranga, bafite byinshi, ariko babuze imbaraga z'umwuka wera. Kandi udafite imbaraga z'umwuka wera, ibyo byose bitakaza agaciro. Haleluya, haleluya. Ushobora kuba ufite amashuri menshi, ariko iyo udafite imbaraga z'umwuka wera, ayo mashuri akakubera impfabusa. Ushobora kuba ufite ubwenge bwinshi, ariko udafite imbaraga z'umwuka wera, ibyo byose bikakubera impfabusa. Ariko ndagira mbabwire ibanga ry'ubu buzima ni ugutunga mwuka wera n'imbaraga ze. Haleluya, haleluya. Mwuka wera ni umufasha, mwuka wera ni umwigisha, mwuka wera ni udukomeza, mwuka wera ni umwuka w'ukuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Nabayeho ubuzima bwose ndi umukristo, ariko ntazi imbaraga z'umwuka wera. Ndi umukristo nk'abandi bose, ariko umunsi nasobanukiwe imbaraga z'umwuka wera, isengesho ryanjye uyu munsi ndavuga ngo Mana, icyamukanyuzuza umwuka wera. Ari naryo sengesho nawe ngo usengeye wowe unkurikiye, reka mwuka wera kuzure, mwuka wera gusendere, rwose ugira imbaraga z'umwuka wera. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwuka wera ahindura ibintu mu buzima bw'umuntu, mwuka wera akora kuri character. Haleluya. Ikintu cya mbere kizakubwira umuntu ufite mwuka wera nuko mwuka wera akora kuri character yawe cyangwa imyitwarire yawe. Iyo uri umukoresha udafite mwuka wera, n'umuntu wese ukubonye aragusuzugura, arakureba akabona udafite impamvu z'ibyiringiro byawe. Umukristo udafite mwuka wera ntatinya kunywa mitsingi, ntatinya gusinda, ntatinya kwiyandarika, kuko ntabwo afite mwuka wera umwigisha. Haleluya, haleluya. Ikindi, mwuka wera akora kuri courage y'umuntu cyangwa umurava w'umuntu. Haleluya, haleluya. Iyo ufite mwuka wera, iyo ufite imbaraga z'umwuka wera, mwuka wera araza akagukoraho ugatangira gukorera Imana udasigana. Abantu badafite mwuka wera barasigana mu murimo, barasigana, babaha inshingano zo gukora mu nzu y'Imana, ugasanga bafite agasigana, ugasanga bari gusiganya abandi ngo na runaka yabikora, na runaka arahari. Ariko reka nkubwire ngo mwuka wera ajya atanga imbaraga zituma nta muntu usigana mu murimo wa Kristo. Haleluya, haleluya. Ikindi, mwuka wera atanga ubushobozi, capacity. Mwuka wera atanga ubushobozi. Haleluya. Mwuka wera atanga ubushobozi, mwuka wera atanga ubushobozi. Iyo ufite mwuka wera aguha gukora bya bindi byananiye abandi. Umuntu ufite mwuka wera akora ibintu abantu bakabyibazaho, abantu bakibaza, ese uyu muntu uko twabonaga ari doctor usanzwe, yego ni doctor usanzwe, ariko yuzuye mwuka wera. Haleluya. Yuzuye mwuka wera, ni doctor usanzwe ariko afite Kristo, ni doctor usanzwe ariko afite imbaraga z'umwuka wera. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni gute twabona imbaraga z'umwuka wera? Ni gute twakumviza imbaraga, twakwakiriza imbaraga? Haleluya. Icyambere nababwira, izi imbaraga twarazisezeranyiza, ni isezerano twahawe na Kristo mbere yuko ajya mu ijuru.
ati ngo icyo akoze ngo nzabohereza mwuka wera. Haleluya. Muzaba abagabo bo kumpamya. Icyo nababwira cya mbere nuko mwuka wera ari isezerano ry'abakristo abemera Imana bose. Umuntu wese wemera Imana, umuntu wese wahamagawe n'Imana agomba kwakira mwuka wera. Ndetse ni nayo kondisiyo ya mbere yo kugira utangira umurimo w'Imana. Icyo wakorera cyose Imana mu nzu y'Imana ugomba kuba ufite mwuka wera. Umwinjizi udafite mwuka wera aragatsindwa n'Imana. Umuvugabutumwa udafite mwuka wera aragatsindwa. Umushumba udafite mwuka wera. Ariko reka mbabwire bene data, Kristo yiteguye kuzuza mwuka wera abamukeneye bose, abakeneye imbaraga z'umwuka wera. Kristo yiteguye kumutanga. Haleluya. Haleluya. Nahuye n'umuvugabutumwa. Muvugabutumwa udafite mwuka wera atinya kuvangirwa imbere y'abantu kuko avuga ibintu bitajyanye. Mwuka wera ni utuyobora, ni utubwira ibyo tubwira abantu. Ariko iyo udafite mwuka wera uvuga ibintu ugendeye ku bwenge bwawe. Kandi ndagira ngo mbibutse ko hari itandukaniro ry'impano. Hari itandukaniro ry'impano no kuyoborwa n'umwuka wera. Ushobora kuba uri umuvugabutumwa w'umuriro ariko udafite mwuka wera. Ushobora kuba uri umuhanuzi urebayo ariko udafite mwuka wera. Ushobora kuba uri umushumba w'igitangaza ariko udafite mwuka wera. Oya, impano ntikatume wibwira ko kuba ufite impano ufite mwuka wera. Oya. Ariyo mpamvu ndi kugira ngo nkure abantu mu rujijo. Hari abantu Kristo yahamagaye abahereza mwuka w'Imana, ariko kubera ko bitwaye nabi mwuka w'Imana arigendera. Abantu bababona ku mazina gusa ariko ntibakigira mwuka w'Imana. Haleluya. Umugabo witwa Sawuli, Imana iramuhamagara imugira umwami wa Isiraheli yose. Imana itangira kumuha amabwiriza ngo kora gutya, arabyanga akora ukundi. Ndagira ngo ubwire ko igihe cyose Imana ikubwiye icyo gukora ntugikore, mwuka wayo azagenda. Imana iramubwira ngo genda urimbura Abimeleki bose, kubera ko nibutse ibyo bakoreye ubwoko bwanjye bwa Isiraheli ubwo bavaga muri Egiputa. Sawuli aragenda arabica rwose, yica amatungo yose. Ageze ku mwami aravuga ngo uyu mwami ntago namwica, n'umwami mugenzi wawe. Ageze ku matungo Imana yamubwiye kwica yose, arayafata arayazana ngo ayazaniye gutambira Imana. Imana irababara cyane, irangije iravuga ngo kwatse ubwami ndabukwatse, ngiye kubuha umugaragu wanjye Dawidi. Uyu mugabo Dawidi uhawe ubwami ni mugabo ki? Ni umugabo wabayeho ubuzima bwose aramya Imana, akorera Imana, ahimbaza Imana mu mashyamba. Umuryango waramutaye, ariko mwuka w'Imana araza muzaho avuye kuri Sawuli. Avuye kuri Sawuli. Igihe cyose mwuka w'Imana avuye ku muntu aba afite undi agiye kujyaho. Niyo mpamvu ndi kugira ngo mbabwire ngo mutazagira confusion kuri iki kintu. Abantu bose Imana yahamagaye bakayitenguha. Umwuka w'Imana wari ubariho, Imana yawuhaye abantu. Abantu basigaye bari ku mazina gusa kubera ko mwuka w'Imana yabavuyeho akajya ku bandi. Nyane data nkurikiye, ahari wahamagawe, ahari ufite amavuta y'Imana, ariko ndagira ngo ubwire ngo igenzure urebe niba ugifite umwuka wera w'Imana. Uyu mugabo Sawuli arabivumbura, amenya ko mwuka w'Imana yagiye, atangira gushaka abantu. Ati munshakira umuntu uzajya undirimbira, umwuka mubi nanzaho. Iyo mwuka w'Imana kuvuyeho hari umwuka mubi ukuzaho. Mwene data sinkwifuriza umwuka mubi. Reka uzagume mu bikari by'Imana, reka uzagume mu mavuta y'Imana, reka uzagume mu murimo w'Imana, reka uzagume mu murimo w'ukuri, kugira ngo mwuka w'Imana atakuvaho hakaza imyuka mibi ku buzima bwawe. Kandi imyuka mibi igira ibintu biherekeza, ijyana n'uburwayi bw'amayobera. Iyi myuka mibi ijyana n'ibibazo bitandukanye, za divorce n'ibindi, ariko umwuka w'Imana yagarutse byose birimuka. Ndagira ngo ubwire ngo ndifuza ko mwuka wera ataha mu rugo rwawe wowe unkurikiye, kugira ngo atangire ahindura ubuzima bwawe, atangire ahindura ubuzima bw'umuryango wawe. Umwuka wa divorce usohoke, kuko iyo umwuka w'Imana yinjiye umwuka wa divorce arasohoka. Amen. Haleluya. Niki wakora? Ni gute wabona mwuka wera? Niba yaragiye ni gute mwuka wera yagaruka? Ikintu cya mbere nifuza ko mumenya ni ukumenya ko ugomba kumenya ko umukeneye. Ugomba kumenya ko umukeneye. Urwego rwose waba uriho ukeneye mwuka wera. Waba ukomeye ku nzego zo hejuru, waba woroheje ku nzego zo hasi, ukeneye mwuka wera. Amen. Twaramusezeranijwe, ariko igihe cyose utaramenya ko umukeneye haba hari n'icyuho. Mwuka wera w'Imana uramukeneye. Haleluya. Icya kabiri
ni ugusenga. Gusenga, ijambo gusenga ni ijambo ryumvikana ryoroshye, ariko kubikora biragora. Gusenga ntago babivuga, barabikora. Haleluya, haleluya. Gusenga ntago babivuga, barabikora. Gusenga, iyo wiyemeje gusenga, urasenga n'umuntu wese ukubonye akamenya ko wasenze. Haleluya. Gusenga ntago babivuga, barabikora, kuko gusenga ni igikorwa gifatika. Igihe cyose utarasenga ngo ubone impinduka, ugomba kongera ugasenga. Haleluya, haleluya. Gusenga kugeza ubonye impinduka. Niki wifuza mu buzima bwawe? Ese urifuza mwuka wera? Senga, ubwire Imana ko ukeneye mwuka wera, kugeza mwuka wera ubimenye, ukabyumva, ugatangira guhindura ibihe. Iyo mwuka wera yaje mu buzima bw'umuntu, ibihe birahinduka, abantu barabimenya, amateka agahinduka. Ibyari byarabuze mu rugo rwawe bigatangira kuboneka. Abana bari barabuze ubwenge bagatangira gutsinda. Abana bari barabuze akazi bagatangira kukabona. Iyo mwuka weraje azana ibifatika. Haleluya, haleluya. Iyo mwuka weraje azana ibifatika. Iyo mwuka weraje ahindura ibihe. Iyo mwuka weraje ahindura amateka. Iyo mwuka weraje, oh haleluya. Umugabo witwa Petero wari uri kwihakana umwami mu kanya gato, akandi kanya ashira nanga, arababwira ngo wa mwami mwishe niwe uduhaye gukora ibi. Haleluya. Abavuga butumwa badafite mwuka wera, iyo uhuye nabo bavuga nk'umuriro, ariko ntibashobora no gusengera n'umurwayi ngo akire. Abahanuzi badafite mwuka wera, uzahura nabo buri hamwe, ntatinya no kukuvangirirwaho. Ariko iyo ufite mwuka wera nta wakuvangirirwaho. Hari n'abakubona ubwabo bagatinya. Nigeze njya ku musozi gusenga, umuntu arande baravuga ngo Imana irambwiye ngo uri umukozi w'Imana. Ni Imana yabimubwiye. Bivuga ngo iyo ufite mwuka wera muri wowe, niyo abantu babibonye barakumenya. Haleluya, haleluya, haleluya. Bene data, gusenga, ugasenga ukagera ku rwego uhinduka nk'amasengesho. Ugasenga ukagera ku rwego umuntu wese ukubonye amenya ko wasenze. Ugasenga umuntu wese ukubonye akabona Imana. Haleluya, haleluya. Icya gatatu ni ukwizera Imana. Kwizera Imana. Haleluya. Kwizera Imana. Ku cyaha hantu nzanyemo kwizera Imana. Bene data, natangiye mbivuga, igihe cyose Uwiteka guhamagaye aba yifuza ikintu kimwe gusa, kumwizera. Ubuzima bwose ukizera Kristo, ubuzima bwose ukabuha Kristo, ibyo ukora byose ukabiha Kristo, plane yose ufite mu buzima ukayiha Kristo. Kristo ntaze nyuma, ahubwo aze mbere y'ibindi byose. Ibi rero birasaba kwizera. Kwizera rero ni ubusazi, kambabwira ubusazi. Ubusazi. Kwizera ni ukwizera ibitariho, ariko ukizera ko biriho. Kwizera ni ukwizera ko Imana yaremye isi yose ikoresheje ijambo rimwe, ariko bibwiye abanyasiyanse baguseka. Haleluya. Bene data munkurikiye, ndagira ngo mbabwire ngo kwizera Imana ntago bikeneye logique. Kwizera Imana ntago bikeneye logique, ntago bikeneye ubwenge bwa muntu, ntago bikeneye za siyanse nubwo nazo ari nziza, ntago bikeneye za logique. Oya, kwizera Imana gusa, ukabuze ko yaguhamagaye izakugezayo aho yaguhamagaye. Haleluya. Abisiraheli Uwiteka bakura muri Egiputa, bari basabwa ikintu kimwe gusa, kwizera Imana. Kwizera Imana. Kandi hari ibintu byinshi byatuma uyizera. Nawe unkurikiye ndabizi ufite ibintu birenze kimwe byatuma wizera Imana. Ese nta kimana yakoze? Ese nta kimana yagukoreye? Ese usubije amaso inyuma nta kintu wibutse? Haleluya. Ese usubije ibihe inyuma nta kintu wibutse? Ibuka ndakwinginze imirimo y'Imana mu buzima bwawe. Ibuka ndakwinginze aho Imana yagukuye kubakira. Ibuka ibyari Imana yagukuyemo. Ibuka hari icyo yakoze cyatuma nibura wongera kwizera Imana. Mwene data unkurikiye, ndagira ngo nkubwire ngo hari igihe umuntu agera akagira ibihe byo gukamuka, akabura ibihe byo gusenga, agakamuka muri we. Ariko ndagira nkubwire ngo Imana iracyari yo kwizerwa.
sinzi icyo usaba imana, sinzi icyo usaba imana, sinzi icyo usaba imana uyu munsi, sinzi icyo wifuza ku mana uyu munsi, ariko ndagira nkubwire ngo imana iracyakora, imana iracyahindura ubuzima, imana iracyahindura amateka, imana iracyarema, imana iracyubaka, imana iracyahindura ibihe, imana oh haleluya pelekotela sela koleba, imana iracyavuga bikaba, imana iracyategeka bigakomera, imana iracyahindura ibihe, imana haleluya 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 haleluya, imana iracyakora, imana iracyakora. Naje kubabwira ku mbaraga z'umwuka wera, imbaraga z'umwuka wera. Abantu bafashe bakajugunya mu tubati, abantu bafashe bagakerensa, yewe hari n'abakozi b'imana uburi cyakubwira akakubwira ngo reka tubirekere imana. Nanjye sinzi icyo nabikoraho, kandi bafite imbaraga z'umwuka wera. Haleluya. Icyakane, kubaha. Iri jambo kubaha ni ijambo rikomeye cyane. Abakristo benshi mu nzu y'Imana babuze kubaha, kandi Imana yabwiye Sawuli, ni Samweli wabwiye Sawuli ngo mbese utekereza ko Imana ikunda ibitambo kurusha kuyubaha? Imana nibikubwiye ngo kora gutya nibyo ugomba gukora. Bene data, ndavugana n'abakozi b'Imana bahamagawe n'Imana, ndavugana n'abakristo b'Imana. Niba Imana ikubwiye ngo nyura aho ngaho, ibyo kuvuga ngo ufite ubwenge na za logique bireke, kuko kubaha Imana birahagije. Imana yabwiye Aburahamu, iramubwira ngo ntambira Isaka, atari uko Imana ikeneye Isaka. Oya, yagiraga ngo igenzure, irebe urugero rwa Isaka, rwa Aburahamu rwo kwizera. Haleluya. Hari ikintu Imana igusaba gukora atari iyindi mpamvu, kugira ngo igere urugero rwawe rwo kubaha Imana. Bene data, ntabwo Imana yari isabye Aburahamu Isaka kugira ngo atambe Isaka. Oya, ahubwo Imana yagiraga ngo igere irebe si uyu Aburahamu tubanye imyaka yose anyizera kuri uru rwego, ese ashobora no kunyubaha? Mwene data, ndagira nkubwire ngo kubaha Imana ni izingiro ryo kwakira umwuka wera n'imbaraga. Kuko hari inyigisho dufata ku rusengero hariya mu Gatenga, inyigisho z'abakristo tuzita discipleship. Izo nyigisho tugeze kuri level ya 3, batubwiye ko izo mpano z'umwuka wahawe, izo mbaraga ufite, ntabwo ari izo kugukorera, nizo gukorera bera, nizo gukorera Kristo. Rero iyo utangiye kubikoresha ku nyungu zawe, haza ikibazo. Niyo mpamvu bimwe mu bintu batwigisha muri izo nyigisho, batwigisha kubaha, ukubaha Imana, ukizera Imana. Haleluya. Ugasenga, yewe kugira ngo izi mpano nizitangira gukorera muri weho utazirara. Nuhanurira abantu ibintu bikaba ukumvura igitangaza, nutangira kubwiriza abantu bagafashwa ukumvura igitangaza. Oya, ibyo byose wabihawe kugira ngo ukorere Imana. Niyo mpamvu Imana ishaka kuyubaha, ukayumvaha, ukumva iki kubwira gukora, ugakora iki kubwiye, kubera ko ibintu yaguhaye ni umuriro. Haleluya. Niba ushobora guhagurutsa umurwayi ukize, umaze imyaka n'imyaka arwaye, ugatanga urubyaro, ugasengera abantu bakabona urubyaro, ntabwo ari ibintu byo gukerensa, n'imbaraga zikomeye zikeneye umuntu wubaha Imana. Bene data, kugira wakire mwuka wera ugomba kuba wubaha Imana. Izi mbaraga ntabwo zishobora gukorera mu bantu batubaha Imana, kubera ko Imana nibikubwiye ngo jya sehashka gusengera abarwayi, wewe ukigira kibagabaga, Imana birayibabaza. Imana birayibabaza. Niyo mpamvu Imana ikeneye ko abantu babanza kumenya kuyubaha kugira ngo bayikorere. Haleluya. Bene data, bibaho mu buzima, umuntu wahamagawe n'Imana akazisanga atacyubaha Imana, umuntu wahamagawe n'Imana akisanga atakizera Imana. Ibaze umukozi w'Imana wahamagawe n'Imana atizera Imana. Kandi ikintu cya mbere gikomeye muri ubu muhamagaro ni ukwizera Imana, kuko ijambo riravuga ngo ntabwo ushobora kunezeza Imana utayizera. Oya, ugomba kwizera kwiriho kandi ikagororera abayishaka. Haleluya. Mwene data unkurikiye, nawe uzankurikira, ndagira nkubwire iki kintu. Uwiteka arashaka gutanga mwuka wera ku bagaragu be, ku bana be. Ariko birasaba iki? Birasaba yuko tugira iyo nyota, tugakenera izo mbaraga z'umwuka wera, tugasenga cyane,
kandi gusenga nyagusenga atari kwa gusenga. Gusenga hari abantu bafite ubwoko bw'amasengesho nko gusenga nka occasion. Ubwo mbonye aka kanya nasenga, oya. Nugusenga, waba uri mu kazi ugasenga, waba uri mu rusengero ugasenga, waba uri mu rugo iwawe ugasenga, ukabaho ubuzima busenga. Kandi ubuzima bwo gusenga ntabwo ari ugusenga gusa ugenda uvuga, oya, ushobora no kugenda uramya Imana, nabwo ni ugusenga, ukabaho ubuzima nta gihe ufite cyo guha Satani icyuho. Bene data, twagiye tumva abakozi b'Imana bahamagawe n'Imana, ariko kumva ngo umukozi w'Imana yafashwe asambana. Ese mukeka ko ari uko atari umukozi w'Imana? Arabura imbaraga z'umwuka wera. Mwuka wera yarigendeye, amaze kwigendera, ibyo yaneshaga bitangiye kumunesha. Ndagira ngo mbabwire iki kintu bene data, ndifuza kandi ndasenze ngo mwuka wera asure buri muntu wese wankurikiye uyu munsi. Ndasenze ngo mwuka wera asange abakozi b'Imana basubiye inyuma, yongera bahagurutse. Ndasenze ngo mwuka wera yongera asange ingo zose ziri mu marembera zigiye gusenyuka, yongera atange yubake, yongera zubake izo ngo. Ndasenze ngo mwuka wera amanuke mu bakozi b'Imana basubiye inyuma, yongera ahagurutse. Ndasenze ngo mwuka wera ahindura ubuzima abantu basubiye inyuma kubera ibihe, Imana yongera ibahagurutse. Ndasenze, haleluya, ndasenze ngo Imana ihindura ibihe by'abadukurikiye aka kanya. Bene data, ndavugana n'abakristo batajya bajya mu materaniro. Oya, mutangire mujye mu materaniro, mutangire mugenda aho musengera. Hari amasengero menshi yemewe na leta, mwajyayo mugasenga. Yewe niba utafite naho wajya, ngwino mugatenga kuri Zion Temple. Hari amateraniro menshi, turasenga amasaha 28 kuri 28. Ndifuza yuko muza muterane natwe, twige, twigishwe, Imana ituzamure, Imana iduhindurire ubuzima, Imana itwubake. Kuko kenshi izi ntambara turimo kurwana, izi ntambara turi kurwana, ntago twazishobora tutarigishijwe, ntago twazishobora tudasenga, ntago twazishobora tutizera Imana, ntago twazishobora tudafite imbaraga z'umwuka wera. Bene data, hari byinshi byo gushima Imana. Turashima Imana aho yahamagaye abakozi bayo benshi. Iki gihugu cy'u Rwanda gifite abakozi b'Imana benshi kandi bafite umwuka w'Imana. Niyo mpamvu ndi gusenga kugira ngo mwuka wera asange aba bantu bose batentebutse, aba bantu bose basubiye inyuma, aba bantu bose batakizera imbaraga z'Imana. Satani yaraje arabanyaga ikintu bita kwizera Imana. Kwizera Imana. Umukozi w'Imana udafite kwizera Imana, umuhanuzi udafite kwizera Imana, umushumba udafite kwizera Imana, kandi yarahamagawe n'Imana. Ariko imbaraga z'umwuka wera zijya zongera zigahembura, zikongera zigasubizamo umuntu ibyiringiro, zikongera zigakoresha umuntu. Haleluya, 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 haleluya. Adusome ijambo ry'Imana riri mu Baroma, Abaroma 8:14. Haleluya, haleluya. Imbaraga z'Imana zikorera mu bera. 8:14 ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana bose nibo bana b'Imana. Reka nsubiremo, Abaroma 8:14 ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana bose nibo bana b'Imana. Amen. Bene data, biragatsindwa guhamagarwa n'Imana ntuyoborwe n'umwuka w'Imana. Biragatsindwa guhamagarwa n'Imana udafite umwuka w'Imana. Biragatsindwa gukorera Imana. Biragatsindwa gukorera Imana ariko udafite umwuka wera, utayoborwa n'umwuka wera, udafite imbaraga z'umwuka wera. Bene data, ndavugana n'umuntu umaze igihe yaratentebutse, yarabivuyemo. Ndavugana n'umuntu wagabanyukiwe muri ibi bihe. Ndavugana n'umuntu utakizera Imana, utakiyoborwa n'umwuka w'Imana. Hari ikintu gishobora gutuma umwuka w'Imana agenda. Icyambere ni icyaha. Icyaha. Mwuka w'Imana ntashobora kubana n'icyaha. Haleluya. Mwuka w'Imana ntashobora kubana n'icyaha.
iyo ufite mwuka wera ukemerera icyaha mu buzima bwawe, mwuka wera arigendera. Mwuka wera arigendera. Mwuka w'Imana ntashobora guturana n'icyaha. Niyo mpamvu ushobora kwibaza kuki mwuka wera yantaye, kuki ntakibona ibihe byo gusenga, kuki ntakibona imbaraga z'umwuka wera. Nta kindi nuko wataye mwuka wera kubera icyaha. Ariyo mpamvu ndi kugira ngo dukore iri sengesho mwene data. Reka dukorane iri sengesho. Isengesho rya mbere tugiye gukorana ni isengesho ryirukana icyaha. Wature ubwira icyaha uti oya ndakwanze, ubu mbaye wa Yesu, ngiye gutangira kugendera ku mabwiriza y'ijuru. Isengesho rya kabiri turasengera abantu batentebutse bakabivamo, abantu babivuyemo bakamutse. Amen. Reka dutangire dusenga. Uwiteka mwiza, Mana ikomeye, Mana ifite ubushobozi n'ububasha, turasenze kugira ngo data usange bene data batagifite kwizera Imana, bene data bakamutse mu buryo bw'umwuka, bene data batagifite umwuka w'Imana n'imbaraga. Reka ubasange ubahereza imbaraga, reka ubasange ubasubizemo imbaraga, reka ubasange wongere ububake, reka ubasange ubasubize mu murimo, reka ubasange wongere ubahe icyerekezo, reka ubasange wongere ubahereze data icyerekezo gishya, reka wongere urwane intambara zabo nk'uko wabarwaniraga bagihamagarwa. Data ndakwinginze, ngwino usange bene data basubiye inyuma, batagifite ibyiringiro. Bene data Satani yanyaze, akabanyaga ubutunzi buhambaye bw'ijambo, akabanyaga kwizera. Reka wongere ubasubizemo imbaraga zo kwizera, reka wongere ubasubizemo imbaraga z'umurimo, reka wongere ubahereze imbaraga z'umwuka wera, bongere batsinde ibyabatsindaga byose mu izina rya Kristo. Amen. Turacyasenga tubwana no ku musozo. Tugiye gusengera, ndumva mwuka wera ambwira gusengera ingo. Tugeze mu bihe umwuka wa divorce uri ku rwego rwo hejuru, kandi nta yindi mpamvu y'umwuka wa divorce nuko Satani adakunda umuryango. Igihe cyose rero umuryango umeze neza, Satani bari gutsindwa. Niyo mpamvu adakunda urugo rumeze neza, akora uko ashoboye akazana amakimbirane n'ibindi byinshi kugira asenye umuryango. Reka ndusengera izingo. Mwuka wera ndumva nyobora kuri iki kintu. Uwiteka mwiza, Mana ikomeye, Mana ifite ubushobozi n'ububasha, ni wowe waremye umuryango ni uwawe, ubarizwa iwawe. Ariko Satani kubera yanga umuryango arifuza gusenya umuryango. Turasenze ngo data wongere wubaka umuryango. Uwo mwuka wa divorce turawusenya mu izina rya Kristo. Turasenya umwuka wa divorce mu izina rya Yesu. Turasenya uyu mwuka, turawaka imbaraga, ekuve mu nzu y'Imana, ekuve mu bana b'Imana, ekuve mu bwoko bw'Imana. Uyu mwuka turawunanije mu izina rya Kristo. Amen. Isengesho ari ryo rya nyuma. Tugiye gusengera abantu bamaze igihe basaba Imana kwibahindurira ubuzima, abantu bamaze igihe basaba Imana kwibaha akazi k'umugisha, abantu bamaze igihe basaba Imana kwibubaka, abantu bamaze igihe basaba Imana kwibubakira ikabaha abafasha. Uwiteka mwiza, Mana ikomeye, turagushimiye kuri Imana y'imbaraga, turagushimiye kuri Imana ihindura ibihe, turagushimiye kuri Imana itabara, turagushimiye kuri Imana ikomeye. Ni wowe wubaka bigakomera, ni wowe uhindura ibihe, ni wowe utanga akazi. Iyo watanze akazi abakomeye ntacyo barenzaho, iyo watanze urugo abarozi n'abapfumu ntacyo bakora. Turasenze data ngo wubake izingo, turasenze data ngo wubakire aba bantu, turasenze data ngo utange akazi k'umugisha, turasenze data ngo urengere intore zawe zigutakira amanywa n'ijoro. Amen. Tugiye gusenga dusoza, ariko mbere yuko nsoza ndabasaba ko abantu benshi barambona kuri TikTok no kuri YouTube, ndabasaba ko mwakora subscribe kuri iyo account ku mazina ya Shyaka Pascal nk'uko muyabona kuri screen, kuko tugeze mu bihe tugomba gukorera Imana, kandi iyo dukorera Imana abadufata amaboko ni mwebwe mudukurikira. Imana iduhana umugisha. Reka nsenge nsoza. Uwiteka mwiza, Mana ikomeye, Mana ifite ubushobozi n'ububasha, ndagushimiye ko bw'ijambo ryiza utambukije aka kanya bivuga ku mbaraga z'umwuka wera. Hari abantu benshi bari baratentebutse, hari abantu benshi bari baravuye mu byizerwa, hari abantu benshi bari barasubiye inyuma, ariko izi mbaraga zirongeye zirabagaruye, izi mbaraga zirongeye zigiye kubakoresha, izi mbaraga zirongeye zigiye kubahagurutsa, izi mbaraga zigiye kongera gukora, izi mbaraga zigiye kongera gukorera muri iki gihugu, izi mbaraga zigiye kongera gukorera muri Afrika, izi mbaraga zigiye kongera gukorera muri iyi si. Abantu bose bashidikanyaga izi mbaraga bagiye kuzibona. Data turagushimiye gukora kandi ukavuga mu izina rya Kristo. Amen. Shalom shalom. Imana iduhane umugisha.